ugiye ngiye koga ugiye koga ngiye maze kwikuburira dushe maze no kuyikoropa ngo ugiye koga urantaga se none se ko ntamaze ageje muri dushe ikamaze noga nimara koga nawe uraze kujyamo ariko ibyo uvugura bize wowe kutayikoropye mbere yindi uri kubwira ngo ni wowe Nese bacunga nge maze gukoropa dushe maze kukubura ugashyiramo amazi njyewe n'ukuntu namba ntare nje koga kandi wa mugore ugira itibo reka ngiye mbanze ngiye gira usoro njye ntabwo bayiga isi umugore wa su umugore wa su ngiye ndu mugore ngiye ndu mugore Nese wenda ubwo ngo ubikore umva ubwiye oya umva ubwiye reka mbaze noge nawe ukoropa inyuma yawe ndamwe akazi ngiye ngo mukizemo isuku ko nje kuhoza Nese ngiye nsohora amazi nyasubize hariya yagumisha ngo abanze nyoge none uko nta kibazo nimba dahita mu te wayavomye okay subize ndafata yanjye nari akuna gushaka kujya muri dushe nyaba maze ngo gusara manya gasaka usa nako bibona ahubwo wandi wowe nako uri kumva ikibazo mfite ngiye maze gukubura dushe none uragira ngenze muri dushe maze kuyambira Nalo sisi ngiye gukaraba. Ugiye gukaraba ejo bundi nakubonanye n'umugabo wawe muvuye muri dushe tsandi sara bindonya ndayikoroka. Umugabo wanjye nabaje arambwira ngo asanze umugabo wawe inda ingana kuri yavuye. Gusa ibyo abagabo bizanyemo gusa. Bitazamo ntabwo nzi umwanda mugira se. Gereka mbanze muri dushe. Wowe tuza tuza mbanze nkareye nyuma yo gukora banda ndayikorera misu. Uranyumva ukora isu. Uranyumva. Imyaka tubanye muri iki gipangu ndakuzi. Ndakubwiye ngo banze tuze wowe. Ntabwo nuje nane. Ntabwo nuje. Ubwo ndabona rutari mubona igica rero ntabwo nanjye ndibyemeye kujyamo mbere ndakuzane swime uze karaba ubundi nakubwira iki umva mubwire vana mare mazi ntayizana ntayizana kujya kuyizana nyine nanjye amazi yanjye ndayasukuramo no kumaze kuhagira umva nanjye ntabwo ntabwo ari bubanga aya mazi yanjye ntabwo ari buhabi we iyo base ni yawe ntabwo nshaka kugira mu ibase yawe reka njya kuzana ibase yanjye nayo swime nse nuko genda nyine ntibakuramuze ayo mazi yawe ngiriye wagiye kurama amazi ya mu nzira nyine ese ubaye ufite ikibazo nta nubwo ndarangiza no gukoramo hano zamo hano nkoremo neza ngenda nanjye ndahakura hasigaye kuko ndi mva neza hasigaye ni he hasigaye aho nyine uvuga hadakoze neza umva nkubwire ndakwiyamye basi ya mu nzira umva ntabyo kunyiyamana nibyo oke oke kamubwire ngenge kwambaye swime cyangwa kwema ibase ya mu nzira sawa ntabwo wakoga mbere yanjye ntabwo kwibaza ariko wantanze Ibaze wanaze basi yanjye iteretse hano kiravuga kugura zose njyewe ndavuze ngo ngiye kuzana isuyime noge none kubwira ngo ndavuga ngagenda mabusha genda siko wajya mucyo gipangu nicyo cyangwa urakiranguye oya ntabwo ari cyo nyarwo urakiranguye ariko ikibazo ni umwanda muri iki gipangu ujya mu ruhande ari ibintu byose ari ngiki genda mara mu rwanda isuku mo hano dushe ari niba wakwiko uzayireke uzayireke kuki mucunga buri munsi simaze kuyikora akaba ari muza ko tuzata utaje mbere ngiye mpagomba kwagira ahantu hasa neza Oh my days, you are more worried to be alone. With a Gia Loria, I want more you. They tell you before you know that Nigeria is not for you. You be mumu, you call other people. They never show you say you be mumu. Ariko giti ni mwana muvuga ko
kurusha k'abantu bankuru umuke zirezo ngazazonze igihugu uyu wari ugiye no kuzamumera mu mutwe natarabeshya ntarwo uyu sanarwo nyemere neza n'igikoni cyo kwambe uburwase yamakariso n'urumogi nizere kubikitse mu mudugudu Niko, unumogi aruhinga cyangwa urucuruza Nareze cyaje gituzanye hano n'ito turumogi biri guhurira he Birabura kuko nta musingi ko muri parato y'ibicyurya byose biterwa n'ubwo rumogi Ariko mushike ushaka kunziga hano ku murenge ukajya kurya ibigori ndetse ukiga no kubaza wenda kwezi kumwe wawa wananutse Kama niko ku musumari naruka suranga urwo narwo mu rumogi Aho kagite ndabona bikabije ashobora kwasigaya ngo nakore Gakora igikoro ko kiguhitana Iyo nayo ni imyaka 30 Nongo itatu nuja kwigira nongo ine azwaje aho ndenye nyagereza ariko ugo rumugi munwa rubama ibiki reka ndeye kuri kuri lisite sugira bonere naguriho ariko inteko niterana uraza kujyaho iyo nteko siremeza ko ndumwa cyangwa ducuru najya no kubereka ko bebere mu cyumba musa matera yawe ndiye kare mutse matera yanjye arasoje mu cyumba cyanjye gukora iki nabanjye gutanga ibimenyetso kugira ngo umuntu urye ibyatsi ni hene bamujyana bayige kurya ingori nk'abandi oya wikigora ukomeje kugera kuri lisite sugira bonere umubare umugi mu karere ariko no kuri gitite ntabwo byari bikwiye pe ahubwo se ko numva ari mike keretse bagukatiye nka 50 ubwo sibyo nzagushimisha eh aruhuka inda yawe mbi urukira mu kaso ugatwara nyuma uyu munsi ni gereje ni wowe se ko nabara umugi eh sawa munwa mufite urwo narwo nirwo ariko gitite ni kuri imana ushobora kumfasha sibyo fasha nk'uwifasha fata umwana wese nk'uwawe oya nakumufasha gitifu ibi ni ibyo ndi kukubwira wazi utavuganira gitifu oya bakujyana agiye kundakaza nata gitifu kuri kuri nafata umwana wese nk'uwawe pe ibyo uzabivugira mu nda y'isi ako se gitifu uzi ko wowe wafata nka murumuna wawe uzakishima ko murumuna wawe bamufunga hanyuma yo kumwe urumogi no kurucuruza kutigira inama yo kubireka yarureka gute se kandi urumogi rwaramumeze mu mutwe Ziba nubwo ni urumogi oya ariko giti mushiki wajya ukundi kuvuga pe ni kuri kuri ari guturi gupfa ijyaje giko na wowe mu gitondo umva kayanda nini nyine wese wamwe iki ehe jaje ujya nari ku mutika ni wancuze akuje umvira gitega aho turi turi gupfa ni urutu busa nuko urumogi se ahubwo tutaye na kibazo reka tujyane oya oya naho tujya uva kuguma hano wa mugabo we ndumva ufite ikiburi ariko giti wese aho iki nize no nyeshe nyeshe tubiga kugwana se ni ucapa kugwana se Urwana se nda wagishira ku murongo tuza tuza turabikemura tuza nyine ka tubikemure mu neza kubera amahano ufite imyaka iriyongera